ngiye kubasuhuza abakunzi ba Paynet 250. Nuvuga ngo rero abantu muri tentative KYC status n'abantu mutegereje igihe kinini KYC bigatuma rero mutabona migration. Ibi rero biterwa ngo n'ibintu ngiye kubabwira bikurikira. Hari uburyo bwo kuba abapiyoniya bamwe na bamwe badakora cyangwa se batabona KYC kubera ko batabasha gukora neza liveness checks babaha. Hari icyo bita liveness checks, kugira ngo ni cyagiye bakubwira ngo ufate video ugende kuri ibi n'ibi. Ibi rero iyo utabikoze neza bishobora gutuma utabona KYC yawe itakunda neza ndetse na migration yawe ikaba itakunda. Rero ngo mugomba kureba neza ko video mutanze iri clear, igaragara neza kandi ifite urumuri rugaragara. Igihe rero uri kumininga tuvuge bakaguha liveness, ikindi ukaba iyo liveness utari kwikora neza, utari gucekinga neza ko liveness ibyo bari kukubwira ari byo uri gukora. Niba bakubwiye ngo ubike umutwe ubike, niba bakubwiye ngo reba hejuru urebe hejuru, niba bakubwiye ngo reba iburyo ibumoso, byose ubikore. Ibi rero iyo utabikoze neza ugahita ubiciciranyiza ukava muri application udakoze liveness check, usanga aribwo baguha rero iki kintu kijyanye na KYC status ikagumya iri muri tentative. Ibi rero nibyo bari gusobanura. Ikindi bavuze ko mushobora kujya muri mainnet checklist mukareba ko mwemeje icyo bita sign in to token acknowledgement. Ibi rero nabyo bikaba bishobora gutuma rero KYC yawe itinda iyo utabikoze. Ngiye kujya muri application mbibereke uko bikora. Nuvuga ngo turajya muri app yacu tuyifungure, ndagira ngo mbereke ira sign to acknowledgement baba bari kubabwira. Ikintu bita liveness cyo mugomba kukitaho, kuko liveness utayikoze bakaguha liveness ya mbere ntikore, bakaguha liveness ya kabiri ntikore, bakaguha liveness ya gatatu ntikore. Niho rero usanga hajemo kino kibazo cyuko ujya muri tentative. Abantu rero babaha nuvuga ngo abantu bahabwa liveness check nimuyikore, mugomba kureba neza ko mwayikoze, mukareba ko zina step ko ari 9 guhera ku ya mbere kugeza ku ya 9 mwazikoze neza. Ubwo rero mbibutsa ko step bere kuvuga ari step ya 6 ya sign to acknowledgement, mukareba ko mwayikoze neza, then mukaba mwabasha namwe kusubmitinga KYC yanyu mukaba muri tentative. Baragomeza bavuga ko umuntu udakurikiza mainnet checklist usanga aribo bahora n'ibibazo byuko bari muri tentative. Nguko ku buryo rero ngo mwakemura ibibazo bya tentative. Ni update nshyashya nyine batanze bavuga ko mushobora gukemura ibibazo bya tentative mukoze cyangwa se mureba ko liveness check babaha muzikora neza kandi mukazikora uko bazibabwiye. Ni mukareba ko ahantu muri gukorera hari urumuri, mukareba ko ahantu muri gukorera telefone uri gukoresha ifata ishusho neza, kuko iyo telefone yawe idafata ishusho neza babona ko ishusho yawe irimo blue, ruvuga ngo itagaragara neza, bigatuma utabasha kuba verified. Ko abantu bari validator icyo bamaze bo nuko babasha kuba bareba neza ko ibyo watanze byemejwe cyangwa se bimeze neza. Ubwo rero mwibuke kuzajya mureba ko ibintu muri gukora cyangwa se ibyo muri gukora bigaragara neza kandi bifite urumuri, na mainnet checklist nayo mukayiri checkinga ko nayo mwayujuje neza. Nshimiye buri umwe wese wakoze subscription guys, mwibuke gusharinga abandi video nk'iyi kabisa. Imana ibarinde.